Aba baturage baravuga ko mu minsi mike ishize aribwo mu ruzirwa mukungu hagaragaye imvubu itari hasanzwe ngikabirimo kugenda isohoka mu mazi kangiza imyaka y'abaturage yo ku nkengero z'uruzi yiganjemo ibishyimbo ibigori ibijumba n'ibindi. Aba baturage bakaba bavuga ko iyo mvubu ibateje impungenge kandi babangamiye cyane kubera ko irimo kugenda yangiza imyaka bahinze bikaba bishobora kuzabateza inzara. Nari mfite ibishyimbo, nari mfitemo n'ibijumba, imigozi y'ibijumba, ako uhageze wareba ugasanga ikintu cyahagize byagutangaza nawe ukumirwa. Imvubu yaraje ijya mu myaka yacu irayirya iraramo mbese yagiye mu minsi ibiri. Ubwo rero n'ibishyimbo twari twarahinze dushaka kugira ngo nitwera tuzarya. None ubu ngubu inzara iratwishe nta kindi dusigaje imbere twabona twazarya. Yarayije iraramo, uraca mu gitondo isubiramo. Aho nari kuzasoroma nk'icyumweru cyangwa nkasaruramo wenda nk'ibirongo nka 50, none nta ndikiro na kimwe nzakuramo. None ubwo ngiye nk'umuryango wanjye ntazabaho gute. Mpangarikishijwe niyo mvubu yatsitsimuye rwose, yatsitsimuye ibigori harimo n'ibishyimbo, ariko agaciro ngereranije agaciro kabyo byibura byaba nk'ibihumbi 300. Muri make nabuze ibishyimbo mbura n'imihembezo, kandi niho nari narahinze gusa. Ntabwo nzi ukuntu nzabaho, nari ndi kubarira inzara ku rutoki. Mbona ko nyuma y'icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri bishobora kugira icyo bitanga nkaja ndaja guca agateja, ariko byararangiye. Ubwo ni ukuvuga ngo kuva kuwa gatanu sindarya rwose. Ubwo nuko bimeze, nta n'ahandi nari narahinze. Rwari umurimo ugaragara rero, rwabaga rwarumbye nkasaruramo nk'imifuka 2 ya kiro 100, rwabagweze nkayisaza. Ubwo mbese n'umubabaro gurimo. Aba baturage barasaba ubuyobozi ko imyaka yabo igenda yangizwa n'iyo mvubu yabarurwa amaze igahabwa agaciro, hanyuma bagahabwa n'indishyi kuko ngo iyo myaka bari barahinze ariyo bari bateze hamaramuko. Ikindi kandi bagasaba ko iyo mvubu yasubizwaho yavuye aho bavuga ko ishobora kuba yaraturutse mu ruzi rwa Nyabarongo. Kugira ngo mudukorere ubuvugizi nk'uko mwadusuye mwaje kureba uko bimeze, mudukorere ubuvugizi leta igira ukuntu yatugenza iturihe, hanyuma tubone uko twafasha imiryango yacu twayitunga. Ndasaba ubuyobozi ngo bugire uko bwabigenza, baca inkoni zamba barebe ukuntu twabaho, barebe ukuntu batugira, kubera ko icyo gisimba ntabwo warega umuturage si icye, igisimba ni icya Leta. Niyo mpamvu turi kwiyambaza ubuyobozi bwa Leta ngo bugire uko bwatugenza. Turabasaba ngo niba bishoboka badufashe kuba twashumbushwa kubera ibyacu byangirijwe ku mpamvu zacyo. Ikindi bishobose nanone bakagitwara byaba ari iby'akarusho. Umuyobozi w'akarere ka Gakenke bwana Nizeyimana Jean Marie Vianney yavuze ko iki kibazo bakimenye, hanyuma babimenyesha urwego rubishinzwe. Hagati aho ngo bitarenze icyumweru hakaba hagiye gukorwa ibarura ndetse n'igenagaciro ku mitungo y'abaturage yangijwe n'iyo mvubu, hanyuma abo baturage bazahabwa indishyi. Icyo kibazo cyabaye koko twanabimenye, inzego z'ubuyobozi bikimara kuba zarabimenyekanishije. Hanyuma rero ubwo tukimara kubimenya natwe twamenyesheje RDB, ubwo rero dutegereje ko baza gukora kugena agaciro k'ibyangiritse kugira ngo abaturage babashe guhabwa ingurane y'ibyangijwe n'inyamaswa. Twa baturage batuza tukagerageza kureba ko muri kino cyumweru cyarangira bikozwe, hanyuma byarangiza nibura tukihutisha gukurikirana ko bahabwa ingurane n'amafaranga kugira ngo bashumbushwe ku myaka yangijwe n'izo mvubu. Turi kugerageza nibura kino cy'umwaro turebe ko byaba byarangiye kugena agaciro k'ibyangijwe. Ku bijyanye n'icyifuzo cy'aba baturage cy'uko iyo mvubu yavanwa muri aka gace igasubizwaho yavuye, umuyobozi w'akarere ka Gakenke yahumurije abaturage muri aya magambo. Bagira umutuzo rero kuko zirimo zisa n'izigenda, ntabwo ziba ahantu hamwe. Batuza kandi biramutse bigenze gutyo, ubwo hatekerezwa ubundi buryo bwo kubafasha kugira ngo igihe baramuka bazibonyemo hanyuma bakajya hakarebwa uburyo zitajya ziza kubonera zigakumirwa. Niyo mpamvu batuza bakagira umutekano, ntabwo kizaguma hariya. Uretse kuba iyo mvubu yangiza imyaka y'abaturage bikabateza ibihombo n'inzara, aba baturage baranavuga ko bahora n'ubwoba ko iyo mvubu ishobora kuzabagirira nabi, dore ko ngo kuri ubu nta muturage ugitinda mu mayira mu masaha y'umugoroba kugira ngo adahura nayo. Yaba ari umugabo, yaba ari umugore, yaba ari umwana, no gutaka ari kunyangwa adahura nayo akaba yamuri. Ni ikibazo yuko ushobora kuza nabi ugasanga cyane aguteze.
Gaston Nirembere, BTN TV. Aba baturage amateka yasigaje inyuma bavuga ko batuzwe no kwikorera inzoga nazo zidapfa kuboneka ku buryo babuzeho bacincuro baryama batariye bakabavuga ko inzara ibarembeje kuko kurya kabiri kuri bo ni inzozi barampemba ikisenyura ko bamperezaga 300 nyina nkajya kuyagura gushogora ubu mvu ko inzara iri kunyica kandi kiro cy'inyama hayifu na amafaranga 500 ubwo ndaza kurya gute ndarya gute ko nawe uri kuvyumva ndarya gute ko dukora batubuza kwinjira hariya muri fore nyungu cha mudongo None ubu no kuvuga ngo ubwo 500 ninza kuyacyura nyama hayifu ndaza kubonamo n'imboga ndarira n'umwana na nyina ndabirya gute tena kitonga gute ari 500 ntana buri munsi ntani kabuturirimo rebe iyo nambaye wae urayiruzi ngeze kwabiragenda gute tunanira kubera ubu inzara yarateye wa mwana w'Imana amafaranga yarabuze nk'umuntu w'umugabo yakoreye 800 ubu ngubu kuva mu gitondo ntacyo twari twarya yakoreye 800 arayazana nyamahigeze ku mafaranga 600 kagenda ya 800 ukafatamo 500 mpereza ntuwozo zifu ucemo numara gucamo mpereza ikwiriye na 500 nibura abana babasoromye n'igikaba kimushogoro kingana kuri bumvaye ko gisoroma nibura ngikanjaguriraho ngaho ni inzara yo reka ntukabeshye ndagapfusha mwebwe n'Imana data n'impamo y'Imana ndetse singiwose ngakaraho karambitse se igikaba cy'umushogoro kagiye cyo gasoroma dore mvuye ko gasoroma ngo nkatibure nkariraho nta burisho ntaki turashize kuri ko Imana turashize turarangiye inzara yo ni yayindi da inzara ni yayindi mugaba tatero inzoga ubwo turafunga tukaryama gacya mugaba yabona nk'akaguru duka inzoga akagaterura nako gaterura ati reka nihute nihute umugore ajye kugura utujumba turamire babana na wa mudamu wiwe mwebwe mwatutera inkunga mukareba uko mwadufasha aho mwanyuze mwagiye mwana n'abantu bagiye bateruye amagurudu abagabo baterura inzoga abagore baterura inzoga nta hantu hari abagore bagiterura inzoga ino rero niho twebwe dufite ako kazi ubwo iyo nzoga niba nta bantu bavunuye uwo munsi ubwo nta mibereho turi bubone abana niba bagiye kwiga baraza binjire mu nzu babone nta kintu kiri mu nzu warasangise araho ngaho nta nzoga nuko abana bacu bamenyere ko ariko kazi dukora ko gutera inzoga asanga nyina na se ntaho bagiye guterura izo nzoga ngo abana baze kurya ubwo buzima bucyatubayemo inahanga icyifuzo cyabo nuko bahabwa ibiribwa cyangwa bakajya bahabwa akazi ko gukora bityo nabo bakabona icyo bashyira ku nkono kuko inzara iwabiri kuvuza ubuhuha umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibirigani Seti avuga ko batangiye ubukangurambaga bwo gukusanya ibyo kurya kugira ngo bahereze abatishoboye n'abamateka yasigaje imibiri rwamaraba bizabageraho Rwanda wese ikicyo cyo leta y'umwe yashyize imbere no kunyarwanda akwiye kubaho neza atekanye afite n'ibimutunga twumva rero mu byukuri nkuko dufasha abandi banyarwanda bose nabo bari muri gahunda n'ubu ku munsi w'ejo twatangije gahunda hano mu karere kacu gahunda twise ntuma mubyeyi tujyane mu dusangire ni gahunda akarere katekerejeho yo kugira ngo hazabeho gahunda yo gusangira n'abantu mu byukuri uyu munsi twavuga ngo ubuzima ni bumeze neza urebye imibereho gutyo ababyeyi ba hano mu uyu mujyi wa Kamembe umujyi hose mu mirenge yose bishyize hamwe abanyempuhwe n'abandi batandukanye kugira ngo hazabeho umusangiro mu by'ukuri wo gusangira n'abandi bose aba rero nabo mu bantu dutekerezaho abo barimo iyi miryango ivuga ko yishwe n'inzara ni 27 igizwe n'abaturage 171 b'amateka yasigaje inyuma bavuga ko nihatagira icyo leta ikora inzara ishobora guhitana bamwe muri bo Akimana Ernest BTN TV inkungu mu karere ka Rusizi Ni ikibazo cy'ubutaka buherereye mu dugudu w'Ikibimba akagari ka Mvumba murenge wa Murama ho mu karere ka Ngoma uyu muturage witwa Nyirakamano Dete avuga ko yarenganyijwe n'umuvandimwe we witwa Muteteri Grace akagurisha atamumenyesheje kuko ariwe wari ufite icyangombwa cyabwo agerageje kwegera ubuyobozi burimo na karere ngo umufashe kurenganurwa ntibagira icyo bamufasha aho ahera asaba kurenganurwa kwa Nyirakamana Odete aba mvuka mu murenge wa Murama akarere ka Ngoma akagari na Kamvumba umudugudu ni wa Kibimba ikibazo cyanjye ni kijyanye n'ubutaka narenganishwe n'umuvandimwe dufite ubutaka ababyeyi badusigiye habayeho
kubugabana twebwe ubwacu kumwe abone hafata ahakorera ndahakorera ntabwo twabugabanye bwemewe n'amategeko ariko umuvandimwe aza kugurisha igice kimwe hanyuma akigurisha afata icyangombwa aragitanga kuwakigurishijeho uwabugurishije noneho uwabuguze nawe arongera aragurisha hanyuma bakora mitasiyo ntabizi ntabigizemo uruhare baza kunsaba ngo mbasinyire ariko ikigaragara nabonaga ko harimo amanyanga ubutaka yabugurishije uwari dafu wa karere nawe agurisha gitifu w'umurenge gitifu w'umurenge yitwa Buhiga Josue hanyuma uwari dafu mbere agiye gukoresha icyangombwa bamubwira ko ubutaka budakwiye hektari butagabo nk'umu kabiri hanyuma Buhiga wamaze kubugura ntago nzi uburyo bakoresheje ubutaka noneho buza bufite intambwe zirenze hektari bakora mitasiyo barayirangiza bategura ibyangombwa noneho baza kumbwira ngo mbasinyire kugira ngo haboneke ibyangombwa bibiri ndebye ubutaka uko bugabanije mbajije uko byagenze bo bakanyutse igitutu ngo ninsinye mbonye uko bimeze ntabisobanukiwe bitameze neza ndavuga ngo ntago nabisinya bitanyuze mu mucyo rishije none nkazikanga gyewe nta kintu sigaranye niyo makimberane dufite ubuyobozi cyo nabuvugaho ntago bwakiriye ikibazo cyanjye nkuko kiri ngo ubashe kundenganura kuko ikigaragara uyu gitifu waguze ubu butaka we yakoresheje imbaraga afite akoresha ubuyobozi bwo hasi we akora mitasiyo ku giti cye arayirangiza gyewe bakambwira ngo ninsinye ariko ntazi ibintu byakorewe gyewe icyo nifuza nuko ngira uburenganzira nanjye kwizungura ry'ababyeyi banjye nkagira icyangombwa cy'ubutaka bwanjye kitanditseho undi muntu wese kereka abazungura banjye mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu uyu muturage yasiragijwe ku murongo wa telefone umuyobozi w'akarere ka Ngoma niyo nagira Natali yavuze ko iki kibazo kizi kikaba cyari mu nzira yo gukemurwa ngo gusa bikaba bigiye kurushaho kwihutishwa ndumva atari ko bimeze kandi abo bantu twaravuganye igihe kirekire ahubwo nuko Nyirakamana Odette yewe ubwanjye naranamwihamagariye ngo aze dukemure ibibazo aransuzugura ntabwo yaje kuko aba mu karere ka Kirehe yewe nagiye no kuri Field rwose aho ikibazo kiri uwo muvandimwe wari yitaba ariko we yanga kuza na telefone yayikuyeho ku buryo nari naraye mumenyesheje mwihamagariye ubwanjye kugira ngo icyo kibazo cye gisobanuke cyane ko ibyo byangombwa avuga iby'irembo bishobora kuba wenda ari uburyo ubutaka bwari bwanditse mbere ariko subdivision iyo nzi ko icyangombwa cye kirahari byaragabanyijwe nibyo ariko icye kirahari kandi ahubwo ni nawe ufite ubutaka bunini buruta ubw'umuvandimwe we ndumva ari cyiza wamubwira akatwegera naze rwose tumukemurire ikibazo kuko ibibazo by'ubutaka tunabirimo kuba uyu muturage yaragerageje kwegera ubuyobozi kugera ku karere nyamara ntakemurirwa ikibazo ahubwo agakomezwa gusiragizwa bikaba byatuma umuntu yibaza ku mitangirwa ya serivisi igaragara kuri bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze muri aka karere ka Ngoma Frigence Mubashankwaya BTN TV mu karere ka Ngoma ho mu murenge wa Murama.